Umuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Numuremye Janine yatangaje ko nyuma y'iminsi ibiri umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Nsengimana Aimable avuzweho ibikorwa byo gutwara umuntu mu modoka ahantu hatemewe bikamuviramo kwitura hasi no gukomereka. Kuri ubu ngo ubuyobozi bw'akarere bwafashe icyemezo cyo kumuhagarika ku mirimo ye mu gihe cy'amezi atandatu kugira ngo inzego zibishinzwe zikore iperereza. Dore ko magenga ya urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwafunze umuyobozi w'umurenge wa Busogo kugira ngo akurikiranweho ibyo byaha. Kuko muri iyi minsi habaye ikibazo umuturage yagiriye ingorane mu modoka ya executive yari yagiyemo yitwa Mbonyimana Fideli. Umuturage yari atwawe na executive w'umurenge mu modoka ye ya executive w'umurenge, hanyuma biza kugaragara ko yaje kwitura mu muhanda agakomereka ndetse akajyanwa mu bitaro bikuru bya Ruhengeri. Kuri ubu rero executive w'umurenge ubuyobozi bw'akarere bwamuhagaritse ku mirimo ye, bwamuhagaritse by'agateganyo mu gihe cy'amezi atandatu mu gihe iperereza ryinditse rigikorwa n'inzego zifite ububasha. Intandaro y'ibyaha byatumye uyu muyobozi w'umurenge wa Busogo ahagarikwa ku mirimo ye kandi akaba ari no gukurikiranwa n'ubugenzacyaha ngo byatangiriye mu rugo rw'uwitwaga Bukamba Jean Marie Vianney utuye mu murenge wa Busogo akagari ka Gisesero. Ubu uyu muyobozi w'umurenge yasanze umwana wo muri uru rugatambaye agapfukamunwa hanyuma ajya kwihisha mu nzu. Bimaze biba intandaro y'impaka ndende zatumye uyu muyobozi afata bamwe mu bari aho abapakira mu modoka ye abajyanye kubafunga, harimo n'umusekirite wakoraga muri uru rugo ari nawe wafungiwe mu modoka inyuma akaza guhanuka akitura hasi agakomereka. Uyu nyiri urugo rwa Bukamba Jean Marie Vianney yadusobanuriye uko byagenze. Byahereye Gitifu ampamagara ambwira ko iwanje abonye mu rugo hari abantu batambaye agapfukamunwa. Hamaze akanya Gitifu arongera ampamagara ati sekirite wawe ari gushwana na Daso aho mu rugo. Ati sekirite ngo nsubiramo ikibazo wapfuye na Daso. None sekirite yarahagaze ahangaha. Nose sekirite amusubiza yirebera iyiruguru ati njyewe nanze ko yinjira hano kuko nta burenganzira afite bwo kwinjira hano mu rugo. Ati nabwo ati niba ari kurinda narindire hanze ati nabwo ati faramushize hanga. Ati tukavuga rewe iyiruguru tere yakuntu mbese ari kundi. Ati nabicara aho hariye amwicaje hasi tikora n'inkweto zikuramo akunda asigara abapakira arabatwara. Hari nk'ibinyamakuru bimwe nasomye hejo bavangiye ngo ibintu byabere ku ruganda ngo badasobaje binjira mu ruganda sekretari ababuza, ariko ibyo binyamakuru byarabeshe. Ntabwo ibintu byabere ku ruganda kuko ibintu byabereye hano mu rugo aho ntuye umwana niho yarari. Ayo makuru ahubwo ndayanyumuza ko abantu babisubiramo bakavuga ko ibintu byabereye mu rugo iwanje ntuye atari ku ruganda. Bamwe mu baturage bari bahari ubwo byabaga harimo n'abari bafashwe n'uwo muyobozi akabajyana mu modoka avuga ko agiye kubafunga, nabo badutangarije kuba babibonye n'uko byagenze. Ubwo yadushize mu modoka mu modoka ye ya Vigo twagiye mu modoka turi abantu barindwi inyuma muri butu yashizemo umusekirite. Iki cy'imodoka cy'abagize Gitifu cyari gifite igikapo aramufungiraho, amaze kumufunga imodoka arayikata arangije mbona bifuze nk'ufite umujinya ahita akatariruka ahita agenda. Executive ubwo niyo wayifunguriye imbona nk'ubone aragenda amaze kuyifungura ahita ashyiramo umusekirite amujyanamo na bote zifite mu ntoki aragenda amurambikamo arafunga. Oya ntabwo nta mutima nama wari urimo nta n'ikimuntu cyari kirimo pe murye mureka tuvugisha ukuri. Gufata umuntu ukamushyira ni nko gushyira umuntu mu nkono ugafunga. Ibyo icyo mbona cyakorwa ni uko ubutabera bwakora akazi kabwo. Madame Numuremye Janine umuyobozi w'akarere ka Musanze agaruka ku myitwarire n'imyifatire yakagombye kuranga umuyobozi. Umuyobozi hari indangagaciro zigomba kumuranga. Umuyobozi ashinzwe kureberera abaturage akabayobora akabageza ku iterambere rirambye igihugu cyifuza n'umuturage ku giti cye yifuza. Ariko iyo habayeho kubusanya bya iterambere mu by'ukuri dutegereje twese ntago turibona, ari nayo mpamvu dusaba ko ari abayobozi tuba abayobozi koko b'intangarugero bakunda abaturage. Si ubwa mbere muri aka karere ka Musanze havuzwe abayobozi bakurikiranwa n'ubutabera kubera ibyaha byo guhohotera abaturage, kuko wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuvese bashoti Jean Paul hamwe n'uwari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ndetse n'abadaso batatu nabo bari mu maboko y'ubutabera bakurikiranwa ibyaha byo gukubita no gukomeretsa umuturage.
cyakora icyo bamwe mu baturage bibaza kikanabatera urujijo ngo ni uko baba abayobozi bose bagwa mu byaha bavuga ko ari kugenzura iyoherezwa ry'amabwiriza yo kurinda icyorezo cya COVID-19 hagati inzego zibishinzwe zari zikwiye kugenzura neza niba bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze badakoresha imbaraga z'umurengera mu kugenzura iyoherezwa ry'amabwiriza yo kurinda COVID-19. Gasto Nirembere, BTN TV. N'umugabo witwa Vuguziga Jean Dodie mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba akaba atuye mu kagari ka Gasura. Imyaka itatu irashize yavuga ko ngo ahohotewe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze by'umwihariko aka kagari atuyemo. Nyirabayazana ngo n'ubwiherero atari afite bwujuje ibisabwa, mu gihe ngo abayobozi baba biyemeje imihigo itandukanye bwa ko ari ubwiherero bwujuje ibyangombwa. Icyo bamusabye ngo ni uko bajyabwubaka ariko babanza gutwara igare aho barifashe nk'ingwate ngo azarihabwa ari uko ngo amaze kubaka ubwiherero. Icyo gihe ariko ngo ntibyaje kumuhira ngo igare rye ryaje kugenda nka nyomberi nk'uko asobanura ikibazo cye. Bambwira ngo nubake wese dushe igikoni n'akazi k'amatungo, ibindi nzabisubiza, ubundi igare nzarisubizwa ari uko namaze kubyubaka. Nakoresheje ibishoboka byose ku itariki 11 njya ku murenge. Umunyamabanga nshingwabikorwa witwaga Musasa ngo Providence arambwira ngo ndababwira barikomeze cyane. Nagiye ku karere, ngiye ku karere nshaka meya sinamubona ariko mbonana n'abashinzwe imiyoborere myiza bahamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge bati gerageza ufashe uwo muturage icyo kibazo gikemuke. Nsubiye ku itariki 14 ku murenge yarambwiye ati aho kuri guha ahubwo turaje tugufunge, wagiye ku karere ndetse uzasubira ndetse uzajya no muri presidansi kwa perezida wa Repubulika. Icyemezo nafashe naragiye ndicara nshaka umukiriya nshyira umurimo wanjye ku isoko kugira ngo mbone ibikorwa amafaranga yo gukoresha ibyo bikorwa bansaba kugira ngo n'igare ryanjye subire mu kazi. Ubundi uri mu cyiciro cya kangahe cy'ubudehe? Ndi mu cyiciro cya kabiri. Noneho nibwo nabyubatse, nagurishije umurima ndabyubaka, maze kubyubaka baraza barabisenya ngo nta byangombwa mfite. Ibi byatumye biva mu nzego z'ubuyobozi bw'ibanze noneho ngo bigana mu butabera, ahavuga ko ngo yaje no gutsinda mu rukiko. Umwanzuro w'urukiko utegeka ko agomba guhabwa igare rye ndetse akanahabwa amafaranga 700,000 y'u Rwanda. Nkora ikirego njya mu rukiko rwisumbuye rw'akarere ka Gasabo, turaburana mu gihe cyo ndatsinda. Urukiko rwategetse umujyi wa Kigali wasimbuye akarere ka Gasabo babasaba gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko kuko cyamaze kubana kuka. Iyo barwa nanjye nayibashikirije, mbandikira mbashikiriza dosiye, nayibashikirije ku itariki 6/3 z'ukwa gatatu mbasaba gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko. Urukiko rwanzuye? Rwari rwanzuye ko bagomba kunsubiza igare ryanjye nambuwe, bavuga ko babitse ku kagari, bakama n'indishyi 792,000, bakama n'2,200,000 by'igarama y'u Rwanda natanze. Kugeza ubu ngubu nyuma y'uko nanditse mu kwa gatanu natangiye gukurikirana ikibazo cyanjye aho kigeze nyuma ya gahunda ya guma mu rugo. Umujyi wa Kigali wo kugira ngo usubize unyemurire ikibazo umbwira ko ngo bandikiye akarere ka Gasabo ngo kanyishyire, birangije na kopi yayo ndayifite. Birangije nagiye ku karere ka Gasabo, umunyamategeko arambwira ati ntabyo batwoherereje kandi ntabwo ari twebwe tugomba gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko kuko hategetswe umujyi wa Kigali. Nsubiye ku mujyi wa Kigali, umunyamategeko w'umujyi wa Kigali aho kugira ngo akemure icyo kibazo akomeza kumbwira ko adashobora, akarere ka Gasabo bagasabye kubikemura. Nyuma yabwo mbonye bakomeje kundangarana, icyo nakoze nagiye nandikiye Minaroc byose, ariko ngo bakomeje kwitana ba mwana kuko ngo aba karere kagombaga kumusubiza ibyo byose batwaye, ni ukuvuga igare n'ayo mafaranga ngo ntabyo yahawe. Yandikira Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu basaba umujyi gukurikirana icyo kibazo akarere ka Gasabo kakagikemura, ariko umujyi nawe akavuga ko ngo wamurangaranye aho bagendaga bitana ba mwana. Kugeza ubu afite icyifuzo cye akagira n'icyo anenga. Ariko magingo aya ubu tuvugana, ejo nahamagaye umunyamategeko w'umujyi wa Kigali arambwira ngo twahamagaye akarere katubwira ko kakwishyuye. Ndamubwira nti se niyo baranyishyuye sinabibona, ari ngiye ugomba kubimenya bwa mbere, nta n'ikimenyetso kigaragaza ko banyishyuye. Nti se nta bundi buryo mwafasha hanyuma ikibazo kigakemuka? Arangije arambwira ati ntabwo nzajya kukwishyuriza ngiye ku karere. Ati kandi nanone Minaroc yatwandikiye, Minaroc ntabwo ariyo izakwishyuriza. Ngubu ndasaba ko nakorerwa ubuvugizi mu nzego zose bishoboka, dore ko banavuze yuko nk'umunyamabanga nshingwabikorwa uburyo yambwiye yuko nzajya muri perezidansi kwa perezida wa Repubulika, nagira ngo abafite ububasha bwose
bwo kuba bandenganwa nabwo ubutabera nkuko biteganya n'amategeko ko nabubona njewe ikibyishye nyuma mbona ari kibazo kimiyoborere itari myiza muri izi nzego zibanze ndetse n'ubunyangamugayo bukeye nyuma yo kumva ibibazo byose twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo buvuga kuri iki kibazo iminsi ibiri yose irashize umuyobozi ishingwa bikorwa akarere ka Gasabo ukwamagaye umunyamakuru kugira ngo amubaze kuri iki kibazo akamubwira ko ataboneka akamusaba gukoresha ubutumwa bugufi nabwo ntagire icyo asubiza kuri iki kibazo hagize iki ubuyobozi bw'inzego zibanze busubiza kuri iki kibazo twabibagezaho mu makuru yacu ataha inkuru ya Reminga Bonziza Nijwi rya Serese ntabwirisha amaboko BTN TV.